Nyirankare TV, ah. Nyirankare TV, kora subscribe kuri Nyirankare TV. Ah, ah, ah. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus! Blood of Jesus, blood of Jesus! See my head dey go inside this place. Shh. Shh. Can I know my offense? Can I know my offense? This man. Uravuye harakumara iki? Sibora Nandu. Ese ko ari kuvuga ngo agiye ni wowe David? Nzi ko yambaye imyenda. Zuba acomotse hariya amahirwe. Acomotsemo hariya, ariko sinzi ibintu kandi ibi bintu. Genda urebe gaswezi. Mayi nka date. Ndebera iyo si ya myenda yagiye yambaye. Kese cya si rya kote rye? Niwe kandi ni hano acomotse. Nase ubu Ndebera ya myenda avuye mu rugo yambaye. Nase yababwiye ko yaragiye. Ngo yaragiye muri vibi y'umukobwa w'inshuti ye. Bidise ko mbona agiye yambaye imenure vipisi. Reba ukuntu acomotsemo hano, yajyanye akandi kenda kagufiya. Ndabibwira mama ntabwo nakihangana. Tugende ahubwo tugende. Ya telefone turayizanye, kaduhamagare. Haro. Ceceka ariko. Umve ma, mbonye Bora neza neza. Mubonye avuye mu rugo yambaye ya myenda y'imikara na cya gikote n'ipantaro. Abihishe mu gihuru. Ubu turabifite njye na Gasamunyiga. Turaje tubikore ubwo zamuka uza duhure nkwereke. Ndamubonye acomoka. Reka nimucunge ndebe ko hamwe bagiye guhura. Shatse kumbwira ko bide twari tugiyemo rero muyihagarike. Tubanze tujye kureba Bora. Inyama nayo kurya noneho ngo Ariko ngwino tugende tujye kwereka mukecuru aze tumwereke utwe tujye tuyigenda nta kibazo. Turate tugenda. Turahurira mu nzira. Turajyayo, reka aze tubimwereke umukobwa aho agiye nyine tumwereke n'ibi bintu. Batugenda. Tumucunga ataza kuducika. Ngwino ataza kuducika tumwereke tumucungishe ijisho. Shyashya. Ubu se uyu mukobwa yambeshye kweri? Bazi. Sheri, nahageze. Aya. Urasho. Ese ubu wari uri mu biki? Umeze ute se? Umva nyine byari bya ni hari utuntu nari ndimo. Ubwo rero uri kumva nyine byambanye byinshi cyane ariko nyine ndahageze. Sibyo se? None se ubu urabona utambeshye? Oya ntabwo nakubeshye. Igihe Ndabeshya cyose ukunda. twavuganiye. Ntabwo nakubeshye n'isi ni hehe turi bwicare. Ese ubu Ngo tube turuhuka. umva nkubwire nyine. Shani nakubuze numva ndahangayitse kweri. Ese nawe ko utaje no kuntwara wizanye. Nta ribi. Ubwo ninjye wakoze ikosa. Wigendere. Twigendere. Aha hantu rero, aha hantu uzi ukuntu bimeze? Umva se. Aha hantu ngo bagira inkoko iryoshye. Yego se? Tugende nta kibazo turabivugana twicaye. Ariko uyu munsi niwo ngurira? Oya, nta mafaranga mfite. Oya, ubu se iminsi maze nkusohokana Oya, njya ku ngwino, Gisenyi, ngwino, Dubai n'ahandi hose, urabona utari buze kungura uyu munsi? Humura ngwino, se wowe waje unzanye. Ntabwo nagira umugore nawe ngo mpfe ubusa. Apostle, we hear of this. I don't want peace. I want problems always. Ayẹlẹ o, ìbòsí o. Ayẹdọ̀rí kọ̀dọ̀ kò yẹ ni mọ́. Sha, buriya rero nkubwize ukuri, urukundo ngukunda, sha, nabuze ukuntu nabigenza. Sha, rero njye se wabyumva? Sha, ndagukunda ku isi y'abazima. Ntabwo wabyumva. Serious? Asundi umuseriveri ari hehe waho ngaho none kwe dutindi cyangwa dukira? Ubundi ahangaha se, ariko nzi ko ahantu hagira haba abantu bagira gahunda. Wamuhamagaye se? We barman. Se Meze mwe bite nta se? gahunda mugira? Eh? Afata iki? Hano hari iki n'iki se? Hari ibyo kunywa, hari ibyo kurya, hari ibintu byose. Watuzaniye icyo kunywa se? Uranywa iki se shuri? Tuzanira anywa Petit Mützig, akunda Petit Mützig. Petit Mützig. Aga Petit Mützig na Primus, kandi ihute nongere gutinda. Ubikora nk'akazi nyine. Ego. Naho ubundi sha. Umunsi se wambonye ute? Meze neza. Utambwira. Akantu wambaye ese ubundi ubu ntabwo nari narebye. Wari warebye? Ayaya, sha, afite umugore mwiza. Umva se, ibyo kurya se harimo iki n'iki? Harimo brosheti, harimo n'ibitoki, harimo ibintu byinshi n'ibirayi, byose biravanze. Twari naza n'igitoki na burusheti ntabirenze. Okay, genda udukorere nyine ubwo ngubwo kandi ubihishe. Erega nibyo. Kuko nta muntu ujya udupfundurira umanza yituritse. Ndavuze se. Urayipfubisha. Ubwo rero cyane. Imana yampaye umuntu w'inzozi zanjye kabisa. Katika Chineso mwabigabo mwe by'ibira. Karamanuka neza. Hari ikigabo rero kigeze kumbwira bita Kavuyo, kigeze kumbwira ngo kirakwanga. Umva, yanyanga atanyanga mpfa kuba unkunda. Kirangije kirambwira ngo mwari inshuti kera, urangije uragikatira. Narukatiye nyine si rwa ruraya rushaka iki? Kare kare kagereke ndaya, njyewe ndashaka kukira mu mago. Bise byihuta. Ahantu haba gahunda kweli. Hano hantu hagira serivisi zihuta cyane. Nta kibazo serive. Sawa. Uryoherwe. Biryoshye. Ibi biryo ni tayari. Agafoke. Bagenda ry'inyama. Sese. Sha. Sha, basikotse. Ndakubwira. Basikotse pe. Aba bantu njye ndaje nzajya mbateza imbere. Nta, iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Wamubonye? Habaye iki nyine? Ese ibi ni ibiki kandi? Ese ubu ni uku mubayeho iwanyu? Eh? Nabivuze ariko. Wavuze iki? Uvuga ngo ugiye muri vibe utakoze uragaragaye. Wambwiye ngo iki? None se ko mbona muze wumvangamira, habaye iki? Wambwiye ngo iki? Wambwiye ngo iki? Mama, muba. Mundekere umugore. Wambwiye ngo iki? Ndekere umugore. Iki? Ndekere umugore. Wambwiye ngo iki? Wambwiye ngo iki? Oya, ndekere umugore. Bimeneke ndabyishyura. Wambwiye ngo iki? Ndekere umugore. Wambwiye ngo wagiye ngo Ese uyu mukecuru muraziranye? Ni mama wawe? Kuri iki? Mama wawe? Mama gusanga mu kabari se, ubwo mama wawe afite ikihe kibazo? Iyi myenda ntabwo ariyo wagiye wambaye. Nawe genda wicare hariya, va kuri murumuna wanjye. Njyewe nta kibazo dufitanye. Ntabwo ariyo wagiye wambaye. Umva se, niba ari no kurwana turarwana. Umva, mbabwize ko kuri kwanjye kuri aho ngaho, niba ari no kurwana turarwana. Icara chérie, umva nkubwire. Ni mama, ni mama, ni mama. Ni mama wawe. Urahaguruka, ntabwo wahaguruka. Hasi ko mbona wayagaye cyane. Eh? Itonde, ntubyivangemo ibi ngibi. Ubu ibiryo mumennye mwabiguze? Mushuka abana b'abantu, mushuka abana b'abantu. Ibyo Wari uvuze ko ugiye. Bande se? Bandekera umugore. Umugore se wamukoye? Ese ko mbona nzamukwa niba uri mama wawe? Reka ngende, reka ngende. Ese uru rwana rw'uruzingo rwo mwazaniye aha ngaha? Reka ngende batankubita. Uranyura ahangaha. Uko utategereje se ko uyu ari Reka umwana? ngende batankubita. Uramurekura, ntabwo uramurekura. Rekura amabere yawe. Ho, rekura. Mbega umuryango! Umuryango se ni ukuvuga? Nta soni. Uyu nawe ntagushye. Nta soni uzirimo. None se ko mbona mu Baragucamo. Inyama, inyama, inyama z'umugore. Ntabwo ari musangamo bateye, ntabwo ari. Uzi ibibabaho mutazi mwebwe, ibibaho mutazi. Ongera umfate, uba wataye umugore wawe. Ongera umfate, ongera umfate, ongera umfate, nta mugore ufite. Ongera umfate. Umugore se waramumpaye? Ukorwa amasoni, reba umwana ungana kuriya ukamuzana we mu kabari nawe. None se mu kabari imbwa ni imwe, imbwa mumena ibiryo by'abantu biguriye ni Uyu mukecuru afite ikibazo. Mwese mundebera abantu bari mu kabari. Byagenze bite? Mushaka kwica umuntu, mushaka kwica umuntu, mushaka kwica umuntu. Uyu muryango ntiworoshye. Umwana wanjye nakwica. Namukuye iwawe mu rugo, namukuye iwawe mu rugo. Umwana wanjye nakwica. Uriya nzamugira umugore n'umugore wawe. Wajya gushaka rero. Nyoko. Wakinyandaro. Wagubyo. Ziba wagashishwa. Ubu se Nuko mwangiza abana b'abantu. Ubu mubayeho mute? Urabona uriya uzamushaka azavuga ko ajyanye umugore. Nyine mubayeho mute? Mbese twigende. Urusaza rwasheshe akanguhe. Do do do. Muraneza n'abana batagira n'amenyo kweri. Wowe se ubwo urayafite? Wari ugiye kurya ni umugore none. Kubite bamfuge. Nicyo mushaka. Hano muhe gasopo, muhe gasopo. Eba yengo arahita yiyambarishwa akikwiza. Manuka yuze hano. Manuka, nta kintu ngutwara. Turabivuganira. Dore we ngarareba nk'itubiri. Ngwino ariko. Dore we. Ngiye kureba umwana wakoze nkora cyangwa ngo bari bakoze. Ngo bidi. Ese urimo uramwe hagarara aha. Nawe reka nishinze ashaka kujya kumwegera, hagaritswa aha ngaha. Mama reka mvugane na boy. Wamubonye, wamubonye. Hagarara. Mundekere umugore. Umugore uzamukoye. Umugore se waramukoye. None se byagenze bite? Ceceka. Mureba umwitegereze. Mumbwire icyo mukeneye. Ntacyo kintu tugukeneyeho. None se ikibazo ni ikihe? Kwiyamya ko utazongera kuvugana. Turakwiyamya uwo murizo wawe ujya ureba hano. Noneho nzamutwara kugira ngo mbababaze. Gatwara imari mu menyo kugira ngo utware umwana. Ko mbona muri benshi ra? Ayayayayay. Ntuzongere gutekereza. Nanjye mpamagara umuryango wanjye. Nanjye mpamagara umuryango mukecuru. Uhamagara umukecuru, umukecuru ni nyina. Ushobora gusanga wahombye. Ushobora gusanga wahombye. Nta soni. Ushobora gusanga wahombye. Ushobora gusanga wahombye. Mwana wanjye ndavuna we. Uravuna? Ndavuna. Ahubwo urazana umunwa munini wa kagabo barakureba. Wandikira umugore ariko. Kagorama ibirenge ariko uriya ni umugore wawe wamukoye angahe? Aba barajoze. Uruhinja n'umugore wawe. Ndazijojoba. Nase.